This is New Light Afri TV, your light for TV. Kugira agahinda gakabije kugera ku rwego bishobora kwitwa indwara abantu benshi ntibabyumva, ariko iyi ndwara ibaho umuntu akabana nayo igihe kinini ndetse idashakiwe umuti ishobora gukura ikavamo ibindi bibazo bikomeye by'ubuzima. Hari ibintu bishobora kukwereka ko waba urwaye iyi ndwara. Uyu munsi tujye kuganira ku bimenyetso bishobora kukwereka ko urwaye indwara y'agahinda gakabije ariko ukaba utabizi. Uyu ni umwanya wamenya nibi, aho ushobora kudukurikira uce kuri YouTube wanditse New Light Afri TV. Tuguhaye ikaze mu kiganiro. Nkuko twabivuze mu ntangira z'iki kiganiro, tujye kuganira ku bimenyetso bishobora kukwereka ko urwaye indwara y'agahinda gakabije ariko ukaba utabizi. Muri iki kiganiro uraza kuza kubana nanjye Uwimana Sunday. Reka duhere ku cya mbere. Niba urwaye indwara y'agahinda gakabije, ntutinye ikintu na kimwe, uriyizera cyane. Gutinyuka ibintu biteye ubwoba cyane cyangwa bikojeje isoni cyane ku buryo wumva utitaye ku ngaruka zishobora kuza nyuma yaho, ni ikimenyetso cy'indwara y'agahinda gakabije, mu ndimi z'amahanga yitwa depression. Kubera kubaho mu bwoba no mu gahinda karengeje ubushobozi bwa muntu, bituma umuntu ashakira ubuhungiro no kumva ko icyo yakora cyose kidashobora kuba kibi cyangwa kubabaza kurusha ibyo yanyuzemo. Abantu bameze gutya kenshi ntashobora kwemera ko arwaye indwara y'agahinda gakabije, ahubwo yagize icyo ageraho kubera uko gutinyuka ibintu byose. Aba yibwira ko abikesha kwikomeza no gutsinda intege nke ze, nyamara iki kiba ari ikimenyetso gikomeye cy'agahinda gakabije. Umuntu muzima agira ubwoba n'amakenga ku bikorwa runaka aba agiye gukora bireba ubuzima bwe bwite. Ikimenyetso cya kabiri ni ukunywa inzoga nyinshi. Indwara y'agahinda gakabije ishobora gutuma niba wanywaga inzoga runaka uzikuba nka kabiri cyangwa izindi nshuro nyinshi kugira ngo wibagirwe ubuzima bwawe busanzwe. Uburyo bwo kunywa inzoga nyinshi buri mu bukunzwe gukoreshwa cyane n'abantu bugarijwe n'ibibazo. Ariko ikibazo muri byose ni uko nyuma yo kuba ufite ibibazo usanganywe uba ugiye kongeramo ikindi cyo kuba imbata y'inzoga, nabyo bitwara igihe kuzivaho no gusubira mu buzima busanzwe. Ikindi kimenyetso ni uguhinduka imbata y'imibonano mpuzabitsina. Hari n'abarwara indwara y'agahinda gakabije agasigara ikintu kimushimisha cyonyine ari ugukora imibonano mpuzabitsina. Ibi bituma bimbata yabyo kuko igihe cyose yumva yigunze ashaka guhunga agahinda atekereza kubihungira muri ibyo. Ikindi kimenyetso ni amakimbirane yoroheje ashobora kubyara urugomo rukabije. Kimwe mu bimenyetso by'indwara y'agahinda gakabije ni uko umuntu aba yumva nta kintu na kimwe yitayeho kandi akumva ntashaka umuntu umukinisha cyangwa ngo umucokoza na gato, ntaba kandi yitaye ku kintu burakari bwe bushobora gukurura. Bityo iyo havutse amakimbirane yoroheje ashobora guhita arwana cyangwa akaba yanakwica umuntu mu buryo butunguranye kuko umujinya we ntuba uri ku rwego nk'urw'abandi bantu. Aha ni hahandi usanga umuntu ashobora kuba atwaye imodoka yifitiye ibibazo yahura n'umunyamaguru w'indangare kubera ubwo burwayi ntatekereze kuvuza amahoni cyangwa gukoresha ubundi buryo bwo kutamugonga ahubwo akamugongera icyo. Bishobora kwitwa ubugome ariko ni indwara y'agahinda gakabije itera ibi bibazo. Ikindi kimenyetso ni amarangamutima namba yigirira. Indwara y'agahinda gakabije itera umuntu umubabaro mwinshi ku buryo bigera ubwo umutima uhinduka nk'ibuye ugasanga umuntu ntajya yishima kabone n'ubwo ikintu cyaba gishimishije gute. Abantu nk'aba kenshi abantu babafata nk'abantu badakabya, ariko iyo bimeze bityo kuba ingaruka z'uko umuntu yagize igikomere kimutera agahinda gakabije bikamuviramo kutongera kugira amarangamutima na rimwe. Ikindi kimenyetso ni uguhora mu birori. Hari abarwara indwara y'agahinda gakabije agashakira ubuhungiro mu bintu bimuhuza n'abantu, bene uwo ntashobora kubura mu birori bimuri bugufi byose. Inshuti ze ziba zizi ko niyo wamusaba kumara icyumweru mu birori akora uko ashoboye kose akaboneka. Iki nacyo gishobora kuba ikimenyetso cy'indwara y'agahinda gakabije aho umuntu adashaka kwitekerezaho ahubwo akifuza guhora afite ibintu bimurangaza. Ikindi ntushobora kuguma hamwe mu buryo bw'ibitekerezo. Nta muntu bitari byabaho kuba uri nko mu kazi cyangwa ku ishuri ugashiduka watakaye utekereza utundi tuntu, yaba ariko hari igihe bikabya ugasanga uri gutekereza kenshi ku bintu bidafite aho bihuriye n'ibyo uri gukora bigatuma nta n'umusaruro ugaragaza mu kazi kawe ka buri munsi. Iki gishobora kuba ikimenyetso cy'uko waba urwaye indwara y'agahinda gakabije ikaba yivanga mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ikindi kimenyetso ntushobora gushimira abantu ugaragara nk'utanyurwa. Iki nacyo ni kimwe mu bimenyetso by'indwara y'agahinda gakabije. Kuba umuntu yagukorera ikintu ukeneye akagufasha mu bihe bikomeye cyangwa akakuba hafi mu bundi buryo ariko ukabona umeze nk'aho ibyo bintu ntacyo bikubwiye, ni ikimenyetso cyo kurwaye indwara y'agahinda gakabije. Agahinda karagenda kakuzura muri wowe ku buryo kaguma amaso ntubashe no kubona neza abandi bantu bakugirira. Ibi bishobora gutuma n'inshuti zigucikaho kubera gukeka ko udakunda abantu, nyamara kugenda kwazo nabyo byongera uburwayi.
ariko abantu benshi ntibabasha kurema inshuti zabo ngo bamenye ko zirwaye indwara y'agahinda gakabije ishobora kugira ingaruka ku mibanire yabo n'abandi bantu. Kimwe mu bindi bimenyetso ni uko ngo ukoresha imbaraga cyane kurusha ubwenge. Indwara y'agahinda gakabije ishobora kugabanya uburyo umuntu akoresha ubwenge bwe, ugasanga mu kazi kawe ukora vuba vuba kandi utaguma hamwe, ariko wareba ibyo wagezeho ugasanga ntabyo kuko ubwonko bwawe buba butari kuguma hamwe ngo utekereze neza ukora ibintu by'ubwenge. Burya ngo guseka cyangwa kurira no mu gihe utabishaka cyangwa bitari ngombwa nacyo ni ikimenyetso cy'uko ufite indwara y'agahinda gakabije. Indwara y'agahinda gakabije ishobora gutuma ikintu kibabaje mu buryo bworoheje kikubabaza cyane bikomeye. Iyi ndwara ngo ni depression twavugaga haruguru, ni indwara ivurwa. Nubwo bishobora gutwara igihe kitari kigufi, indwara y'agahinda gakabije iravurwa kandi gakira, ariko cyane cyane iyo uwivuza bigiramo uruhare akanashyiramo imbaraga. Ushobora gufashwa n'abaganga basobereye ibijyanye n'indwara zo mu mutwe, abo nibo bakubwira uburyo buboneye bwo kuba wakira iyo ndwara vuba. Abantu benshi baba bumva iyo bafite agahinda kabaheranye nta kintu cyakajyana, ariko hamwe no kwivuza ndetse no kugerageza gushaka umuntu umwizerwa kuganiriza, iyi ndwara ishobora gukira. Icyiza kurusha ibindi ni ugukoresha uburyo bwa kamere, aho kwimenyereza imiti igabanya ububabare n'ibindi bitandukanye bikoreshwa mu koroshya iyi ndwara. Uyu wari umwanya wamenya nibi, aho dukurikira uce kuri YouTube ukandika New Light Afri TV. Muri kino kiganiro twari kumwe na Free Trade AB Limited. Free Trade AB Limited ni kenka yuri gufite ibikoresho kalite by'ubwubatsi, amazi ndetse n'amashanyarazi. Wabasanga ku muhanda ujya mu majyepfo iruhande rwa Beka, ariko kandi wifuza kurangura bashobora kubigufashamo. Wabamagara kuri 0783 33 84 085. Ngushimiye serivisi zabo, nawe nuhagera uzambwira. Reka ngushimire we twabanye, njye wakugezagaho imenya nibi. Nitwa Uwimana Salehe, mukomeze kugira ibihe byiza.